웅에 웅에 배 배 배 배 배 왜 왔어요? 우리 국가를 찢어 오케이 왜 하는 거기 Ego kwiti. Ugukora ona. Sige ubona ndenze geti ugatangira kwiyeresha umyanzu. Uyiwe ku munsi ujye kwiga. Ese papa yagiye ku munsi ari geti usige singa ke bagimi. Ese namaza ejo avuye ku ishuri. Yego papa. Nimba ari ukuri uyu munsi niko wakangara. Skwamunaris. Ese niba waravuye ku ishuri. Mu minsi igize icyumweru. Habamo nani wumvisemo? Nigute wabona? Slings but you don't intake into him because he I want them to focus No, no, Sasha Nyendi yuko yirugwa magana Hapa mbu yirugwa magana kukona sanzi mbeva ziru kugwa nila ino kote gawe Ngomba kugwa na naso kuja ngondi fwa Sina ni kote papa Unge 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 Be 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 None se papa ko murambaye igogote ugiye gucyura mama n'igogote wajya imazara ikanje kandi nura n'abantu mu muhanda baramuseka Sha none ho numvise aho menye ubwenge ubwo utangiye kubona ko ikote nambaye rimeze nk'aho inka zari kanja kanje umva sha uri bi kugenda bize Papa natamenye ubwenge se kuko ujya kunzanira mama nabo ndonya kubwirirwa no kuburara ahubwo Imana Jesus is not Ubwo rero umuhungu wanjye ngiye kugenda ariko Mama wawe nagera hano ntuzigera umubwira ko hari umukobwa wigeze ubona hano cyangwa se umudamu wari we wose kuko nubimubwira nzagukubita nindangiza nkukoze icyuma gishyushye ku munwa uyu mugabo ashobora kuba sam uzamubwira umubwire iki niyumva umubwenge iby'imbeba ntazahita yumva icyo ushatse kuvuga uzibeshyura umubwire uri kunyumva ariko papa nazaba yangabiye uzamubwira umubwire iki niyumva umubwenge iby'imbeba ntazahita yumva icyo ushatse kuvuga uzibeshyura umubwire uri kunyumva uyu mugabo papa nazaba yangabiye umubeshya umubeshya iki ahubwo nzibeshye numve wabumbuye urwo runwa rwawe nzahita nkwirukana ariko papa ari njye nawe ntiwakwirukana ahubwo wamaze icyumweru utabanga ahubwo ni wowe wasanga mwajyana nawe oh no ariko sha ndumva usigaye ufite umunwa nk'uwisungura ndumva usigaye ufite amagambo menshi uri kunyumva ubu ngiye kukuzanira mama wawe nagera hano bibe byiza asanga nawe wagiye sibyo umaze iminsi utaba ahangaha ahubwo wowe watura ufata ibikapu byawe n'undi ukagenda iwanyu agasigara ahangenda wese ntabwo tuma sesa mu gacupa ka saladine ibyo bigambo uhereye kuri paje ya mbere mbwira kugeza kuri paje ya gatanu wigeze wumva binyubaka aho kunyubaka urasenya Papa, baba, ya, na, mungu, ya, kuyusuri. Uso,